Tayari dira. Ubu ngubu tujya gutubura mu bintu bya diyama. Uzi diyama? Ndayizi dira. Warayizi? Njyanyumva ariko sindayibona. Nyumvira nawe koko, ubu wowe uzi, warayizi? Njye ndayizi, hari n'umuntu nigeze ngiye gutuburira namwibye diyama, ariko nuko bamaye make. Okay, ubu ngubu tugiye gutangira akazi. Yes dira. Yes dira. Wowe uraba uri umubosi, uyu nguyu ari umusaza uvuga kuri telefone, uri umusaza, wowe uri kadage. Yes dira rwose, ahubwo twereke ukuntu akazi gateye, ubundi dutangira akazi tubone amafaranga uyu munsi. None. Ntako twabaho. Urashaka kureba ukuntu akazi gateye? Twereke akazi ukuntu gateye dira. Akazi turi bukore uyu munsi, akazi ni akahe turi bugire uyu munsi da kahe da? Ngaka ubu ahubwo ndikumva nshushe, tugende tujye hanze. Tube tugiye Yes, dira. gufata akayaga. Nta kibazo dira. Twagiye. Dukora akazi. Wa mbwa we. Igira wohereze message ya diyama, gira vuba vuba. Wanze ukize ibi byose, ubu se harimo n'inzoka? Se wazajya ukora utivovoza? Wowe hano ntabwo wakora utivovoza. Uzi amafaranga mpemba? Aramaze. Bwakore. Ntagasubire iwanyu. Iwacu se sinaryaga ibijumba ntibihari ntibyeze? Si wamwohereje message? Message yamaze kumugeraho. Ubu ngubu mu kanya. Cura bwonko bushyuhe bwiwe, n'ubundi arahita yitwohereza waratwihamagarira. Radiyo yacu urayizi? Ndayizi, kwiba umuntu utamukozeho, utamunize. Yego. He, dore araduhamagaye. Cyakora. Araduhamagaye. Mwitabe vuba vuba. Bose. Allo? Allo? Umva Jackson, ni wa mutipe wacuruzaga mituyu hahandi impande y'urupangu aho mwakoreraga. Wanda ucuruzaga miti y'uruguru. Sha nahise njya mu cyaro. Nahise njya mu cyaro. Sha nahise njya mu cyaro, urumva? Muzehe nyine yari arwaye, mpita njya kumusura. Nashye mu cyaro, iwana ahubwo wumva. Message nakoresheje wayibonye? Wa mbwa we. Ehe, sha, none se we ko wize ibyo bintu bisobanukiwe, iyo message isobanuye iki? Kuko nsobanura no kuri iyo message, kuko urumva muzehe hari ahantu yabonye ikiraka cyo guhinga mu gishanga. Abonye ikiraka cyo guhinga mu gishanga, ubwo ngubwo urumva hari bino by'amango bya VUP, si ubizi? Bino bintu bya VUP, muzehe bamuhayemo ikiraka ajya guhinga ahantu mu gishanga. Agiye guhinga ahantu mu gishanga, agitera isuka ya mbere ahita abona umunyururu. Abonye umunyururu arakomeza aracukura, acukuye abona, ahita abona akabogisi kakuma ukuntu kariho ingufuri. Agira amatsiko, agize amatsiko akubita ingufuri n'isuka barakamenya. Ahubwo umva, yabonyemo uducupa tubiri, kamwe karimo ibintu bibengerana ukuntu by'umucanga ubengerana ukuntu, akandi karimo utuntu tw'amazi tw'umutuku. Nyine ngo yahise asanga kuri iryo cupa ryanditseho ngo ibyo bintu nyine nibyo yahise yandikaho, ngo yabonye byanditseho. Ahubwo nagira ngo nsobanure ibyo bintu, ubwo byaba ari ibiki? Yaba ari diyama se muzehe yatoye? Wa mbwa we. Wumva se, ahubwo nyine urumva nyuma ubwo hashize iminsi 2 muzehe hari abantu bahise baza mu cyaro, umuzungu hamwe n'umwirabura w'umunyarwanda bari uwo yari umusemuzi we, baraza mu cyaro baradukoranya, baratubwira ngo hari ibintu byabuze, ngo byaburiye hariya mu gishanga, ngo kandi ngo babonye gutya kuri radari, ngo ibintu ngo bya satelite, ngo babonye ko babicukuye. Ubwo urumva bamenye gutya ko babicukuye, ngo bahise baza nyine badukoresha inama, baratubwira ati umuntu waba warabitoye, yarabibonye, bemereye kumwubakira inzu ya miliyoni 20, ifite agaciro ngo ka miliyoni 20. Urumva muzehe yagize ubwoba kubera ko urumva yagira ngo byanamwicisha. Ahubwo umva ikintu nagira ngo mwitabaze. Sha Jackson, we warize, we nabonye uri uzi Icyongereza, warize. Ahubwo nagira ngo nguhe nomero z'uwo muntu bazanye n'umuzungu, kuko uwo muntu yahise agaruka nyuma y'iminsi 2 aho mu cyaro, aratubwira ngo wa muzungu yarigendeye, yasubiye i Burayi, ngo ariko ngo asiga nomero ze, ngo umuntu waba warabibonye ngo yamuhamagara, ngo bakadiringa, ngo ubwo urumva ngo we yaciringa akadiringa nawe, urumva ngo we ngo ariko ngo yaduha ngo miliyoni ngo 16. I? Halo? Iyi ngo urumva uwo muntu ngo we ngo yaduha ngo miliyoni 16, ngo ubundi ngo akagira gutya ngo akaza akajya akabimujyanira nyine, ngo kubera ko yagiye hanze, ngo kugira ngo nawe akuremo itike, urumva ngo abone amatike, ngo nawe agire akantu afataho. Ahubwo Jackson, halo? Umva Jackson, ahubwo weho reka nguhe nomero z'uwo mu bosi muvugane. Sha, we warize, urasobanukiwe wenda. Sha reka nguhe, sha umuvugane nawe wumve niki, kugira wenda turebe ko twabona ayo mafaranga. Sha turabifite, muzehe nawe yarabinyeretse rwose. Ahubwo nanjye narumiwe, naratangaye. Reka nzikohereze muvugane. Ahubwo wowe nyine umva ukuntu ugiye kumubwira. Uramubwira ko uri umuhungu, uri kumva, wa muzehe wabitoye, muri kumwe mu nzu mubana, wewe nyine ko wabitoye bifite. Ati se bosi, ubwo ngubwo ko nabitoye ni gutya na gutya, ati se twabonana wewe tukaganira? Wumva ukuntu bosi akubwira. Sha Jackson, ndakwizeye kabisa, urabingiramo. Sare, reka nzikohereze muri message. Uyu turamurya. Turayariye. Wabonye ukuntu we Ayo turayariye. We muzi rero. Turayariye, turayariye. Mbabwira cyane. Turayahekenye aya ngaya rwose. Waba ufite Kigali. Arimo arampamagara. Mwizere kuza i Rusizi. Muzi Rusizi hari ibintu mwashakaga bya diyama bimeze ukuntu mwatangaga ngo miliyoni 20 n'inka ebyiri za firizone. Ibyo bintu bihari, ibyo bintu birahari, ndabifite. Ibyo bintu birahari, ndabifite. Nibyo se koko urabifite, uri sure? Yewe, ndabifite ubu ni hano, ndabifite. Wabifotora ukabinyoherereza? Mfite agatelefone gato, ntabwo telefone. Ah, nibyo koko nari mpari. Nari nazanye n'uwo muzungu. Ariko mu by'ukuri umuzungu yasubiye hanze. Avuga ko umuntu yazamuhamagara wenda bibashije kuboneka. Ariko mu by'ukuri ngewe nari mfite amafaranga miliyoni 16. Miliyoni 10 zirimo ziri cash z'inyarwanda. Hanyuma miliyoni 6 ni iz'amadolari. Ejo se twahura? Ah, ejo twahura, vraiment twahura, hanyuma naza nyazanye cash, nta kibazo. Reka ejo tuzahure. Ubu uri hehe ubu? Ndi Rusumo. Ubwo rero ejo namanuka nkaza, hanyuma tugahurira i Kigali. Nta kibazo rwose, ubwo tugomba kuhagera. Nta kibazo rwose, ubwo nzasanga ibyo bintu bihari biteguye. Rwose byizere, birahari. Sawa, murakoze. Ka kabogisi karahari rwose. Okay, sawa, urakoze shapeti, sawa. Yarahekenye. Turayariye, turayariye. Ikirezi ubu kigiye guhita kimamagara. Sinababwiye kiramamagaye, reka nyitabe. Alo Jackson, mwavuganye se? Ndi kukumva. None se mwavuganye akubwiye ngo iki? Twavuganye. Ariko mbwiye ko wa muzungu wabishatse yasubiye mu Budage. Ubwo rero urumva nawe ngo noneho kandi ngo yabigira ngo urumva ari ikintu bita viza. Viza urakizi? Visa se ubwo nabimenya gute? Ni ibiki se? Viza ni ikintu gituma ujya hanze kandi bakigura amafaranga menshi. Arambwiye ngo bafite miliyoni 10. Yaduha miliyoni 10 ya cash. None se Jackson, umva nyine nkubwire mana, ahubwo tudiringa. Nese yabikwemereye, yaguhaye amafaranga? Ayo mafaranga yayanyemereje saa 3. Ahubwo se yasaba iki gisaba kugira ngo noneho wowe? Umva nyine nkubwire Jackson, ahubwo umva nkubwire, urumva muzehe wanjye ngiye kumuguha muvugane, uri kumva? Ngiye kuguha nyine muzehe wanjye wa wundi wabitoye mu gishanga. Nyine muvugane, ariko nyine umubwire ko baguhaye, boss aguhaye miliyoni 7, noneho njye nawe tugabane 3, 1.5, 1.5, sibyo Jackson? Nta kibazo. Nyine muzehe wanjye umubwire 7 ko arizo nyine umukiriya twemereye. Ahubwo reka nkohereze nomero ze, noneho muvugane, noneho umubwire nyine 7, wumve uko akubwira. Reka nzigure, reka muzigure, ndazizi no mu mutwe. Ufite ahantu uzandika? Andika 078. Ambwa. 0780 15 21 7 8 9 15. 9 15. Izo ngizo muhamagare. Iyo turamurya. Iyo turamuhamagara. Umeze gute? Ati se noneho ngo umuntu avuganye kuri Iryo dire yanyimbye ndabizi rwose, ndabitunganya sawa. Akazi kakoretse. Muraho mwana wa. Mukomere cyane, Imana ibahe umugisha. Ni inshuti ya Jire twabanye i Kigali. Y'umuhungu wanjye. Yego rwose nta kibazo. Twabanye i Kigali rero hari ya gahunda yari yambwiye ngo y'akantu watoraguye. Yari yambwiye ngo mbikine kubera ko ngewe narize na universite. Yego. Baje ari babiri. Hari umwe munini cyane n'undi Ariko arambwiye ngo bamuzungu yagiye mu Budage yadira. Ambwa. Yego. Bafite miliyoni 7, niba bazemera ngo yazizane. Miliyoni 7 azazizane nta kibazo. None se koko bitari n'ibyanjye mwana wa, kwizeye ntimuzampemukire. Ntimuzampemukire. Nawe mu kanya twari tuvuganye, arambwira ngo hari umuntu uzaza, ariko umva nimumpemukira ntabwo ari byiza. Kandi mujye mumenya ko ntawe urya inka nka nyirayo. Ubwo muri miliyoni 7 nzaguhamo 1 n'umuhungu wanjye nawe muhindi, hanyuma 5 ngondagonde kariya kazi kanjye. Hanyuma noneho mbagurire n'agacupa. Murakoze namwe rwose. Ewe gahunda niyo, nta yindi, nta gipfa nta gipfusha. Sawa, murakoze cyane. Ahubwo umuhungu wanjye mu gitondo arazinduka. Halo. Halo. Jackson. Muzehe muravuganye? Muzehe twavuganye. Eh. Nyine none se urumva arambwiye, arabinyemerera ngo agiye kubigwa nta kibazo. Ariko se urasabwa iki kugira ngo wowe ejo saa 3 Umva se. ugeze? Umva se Jackson, muzehe nyine arimo muvuganye akabyemera. Sha, urumva nyine ewana ni uruca abana, amafaranga tuzayabona. Ahubwo umva nkubwire. Sha Jackson, urabona nyine nagiye Rusizi bamaze kumekura, nacuruzaga mituyu. Sha, ubu nta kintu ndiho pe. Birasa mu rugo turababaje kabisa, birasaba amafaranga nibura itike hamwe n'amafaranga nibura yo gusigira muzehe kugira ngo abarya, kuko ntago agihinga n'iki, urumva akeneye amafaranga pe. Urumva njyewe itike ni itike n'amafaranga yo gusigira muzehe ngo abe ari kurya. Kuva i Rusizi uza i Kigali nangahe? Urumva njye narindi hirya ya Kamembe ya gare, ni mu cyaro hirya wenda kugera ku Nkombo. Urumva na kuvayo moto ni moto zikorayo honyine. Kuvayo nza muri gare ni 5000. Noneho nko kuva muri Rusizi kugera i Kigali ni 8000. Na Nyabugogo, ningera Nyabugogo nabwo urumva ndatinira indi tike y'1000 igera aho ngaho. Uracyakorera hahandi Kimironko? Niho nyikorera. Urumva nyine no kugera Kimironko ubwo byansaba wenda nk'15,000 by'itike. Noneho na muzehe nibura nkareba ukuntu twamusigira nk'150,000, kuko arababaje kabisa. Ese waba uyafite koko? Wayabona? Ubwo ni 165,000 wanyoherereza. 150,000 muzehe, wowe ubwo itike ni nka zeru. Ntacyo wampa nk'170 byavamo. 170 byavamo. Mu gitondo noneho nkazinduka nza. Reka nange ngiye kuri TMZ kohereza kuri mobile money. Nta kibazo rwose, urumva. Sha, mu gitondo ni ukuzinduka, ndabyuka ubwo saa 10 zuzuye mu gitondo. Ni amasaha yo kuva i Rusizi nawe. Urumva ningera muri gare ni amasaha 6, saa 4 zuzuye mu kadomo naba nahageze. Ni ukuri pe. Sha Jackson, sha, unkoreye ibintu byiza, Imana iguhe umugisha ni ukuri. Kandi Jackson, mwana, uhura inshuti muzahura muramukanya mugahita mumenyana neza cyane. Ngo buriya ngo uwo muzaba inshuti umumenya mukiramukanya. Sha Jackson, urankoreye, sinzi ukuntu nabikubwira. Sha, urakoze. Usubize nubona ko nari umwana mubi. Yego rwose Jackson, urakoze cyane rwose. Ubwo nyine gahunda ni mu gitondo. Ngaho unyohereze iyo message ndebe ko. Ubwo ntegereje ka message. Umva nta nubwo nsinzira Jackson. Ntacyo, ubwo nawe tuzahurira i Kigali. Ako Jackson, ubwo mwakoze akazi neza, uricaye uri kuri telefone undi nawe arahagaze, ubwo mwakoze akazi cyangwa mukabyihorera? Reka nta kibazo, reka njye nyakohereza. Sawa, urakoze Jackson. Reka tube dufashanya. 170,000. Turaturiye ayo. Ubwo se inzara yatwica gute se? Dira. Aka kadege nari nkazi, aka karezi nari nkazi kagira amafaranga man. Urabona ahandi Kimironko muri rya duka ukuntu niki Hafi y'isoko. Nyuma y'isoko. Ahandi bacuruza indabo ukuntu, ni agakire karakize kagurisha amavaze bira. Uwo nguwo arayaduhaye rero. Oya, arayaduha kandi ni akadage nta Arayaduha. Dira Dira. Fata hano njye nicyo ngukundira. Kature tutegereze Upanga ka message. Kabisa. Ubu nguhemba yanjye ndimo ndakubura, kave mugende rero, nshaka undi bigira inzira aho kugira ngo mukomeze munyishire akazi. Gira vuba se nyine ku matelefone. Ndaje, nta kibazo, yewe. Gaso nawe gira vuba, gira se nyine Yewe mukore. Wanyirukanye, nta kibazo. Nasohokera aha rero. Reka njye mfate ibintu. Mvira aha aho nkibivuga, sohoka. Uzi deal njyewe ndimo urabizi. Wamaze ibyo bidiri byawe, ntabwo mbyitayeho. Uzi ko njyewe deal ndimo naguha na Wamaze, nta soni, haguruka rero mvira. Reka nyine mba nsigaje umwanya mutoya nta n'imwe. Ndimo none ko nakwirukanye uribaza iki? Mugire kuba mubwire zino ndabo zose. Ese nyine fa kuri telefone ubanza unyumve. Turayahekenyeye aya ngaya rwose. Bose ariko akazi urabona ko turi kukabukora. Gashoboye. Dira si sawa. Ni sawa ariko. Vraiment.